ejo heza.com. Special collabo, unknown collabo in this Rwanda. Isn't it her ejo heza.com. nk'imbwa igihe kirekire, umoka uzabeho nk'intare, igihe gito wigendere. Aho kubaho nk'imbwa igihe kirekire, umoka uzabeho nk'intare, igihe gito wigendere. Intare, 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 umwami w'ishyamba, umwami waryo. Yo iranyurwa, ibiyiri imbere ni ibyayo, niko kunyurwa kwa muntu nirarirye. Ubuhumeka byakagombye kutunyura, igishoro nicyo nk'uko kingana. Uri intare nawe, imbwa igereranywa n'igisambo, yo ntinyurwa ihora yifuza amagufwa, inyama ntiziyineza, ntiziyineza. Jye nahisemo kubaho nyurwa nukone. Nta virusi nkeneye, nta mwanda nkeneye, yavuze induru cyane kugira isi yose yumve. Je crois à qui, je crois à moi, vivre sans couloir c'est mourir toujours. Ikiremwa muntu cyubawe, kubaho ubwa usega gusa. Ndabyaze nshaka kuba intare wenda umunsi umwe gusa. Simbe Rwanda rw'ejo mbe Rwanda rw'uyu munsi. Umenya ibyanjye watinya, mfite ingufu zihambaye. Cyo nanze n'ikirambu uwo nshaka ni utorwa. Akarugama muhinura uwahinze wese asarure. Come on, jama. I never let away. I start again, no stop, no return. Aho kubaho nk'imbwa igihe kirekire, umoka uzabeho nk'intare, igihe gito wigendere. Intare igereranywa n'umugabo wigira akaba intwari, akanga ubugwari. Reka mbabwire bagenzi banje, umugabo arigira kuko iyo yibuze ahita apfa. Rukererwa bishingwe, umwana w'umunyarwanda muramuzi, yanze kuba imbwa arahangana. Nubwo yatanze akagenda tukamubura, uwo mwana yewe ejo heza.com. Uzabaze amateka y'intare, mu buzima bwayo nta tunyanga nta matiku. Aho iri hose nta wikinisha, nta uyegera, iritunga n'intare. Ziratuje ntiziryana, zirakeye ziri muri jango, jahiya zihaye. Nta rugambo, nta mururumba, nta mwiryane, zigaba amahoro, zitanga amahoro. Winona umwe muri zo, twubaka isi tuyigire neza, tuyihe umunezero. Dis donc, Kabirika, entre le devoir et la libertinage, qu'est-ce que tu préfères? Je préfère le devoir au lieu de la libertinage. Oui. Je préfère la libertinage au lieu du devoir. Non. Dis donc, déchet à bas, mais les caravanes est passé. Ça se fasse, mais ça ne se fasse pas facilement. Le lion vient, c'est mon grand totem. Assis dans mon grand fauteuil. Scoutisme, journalisme, artiste, graphiste, céramiste. Que les enfants aillent à l'école. Fashuma zuro nk'intore yo ku rugerero. Ugomba kubintyoza, hakubatwa n'ububwana bimva. Nkasigara mu mitima y'abankunda. Musozi utarizwa amaraso, karutaneshwa ntanagupfira. Nkapfurwa muturu cyangwa nkapfurwa kavuna. Rwanda nkunda, naba umwana mwiza, nkaba umwana muto, simbe gito. Hakubatwa n'ububwana bimva, nkasigara mu mitima y'abankunda. Aho kubaho nk'imbwa igihe kirekire, umoka uzabeho nk'intare, igihe gito wigendere.
ndabizi ndabasha ndashoboye ndihaje sindimbwa abambonye barikanga kubera ukuntu nkaze ndi umwamikazi w'ishyamba nanga bamvogera ndakanga ndashwanyaguza bamwe batabarasta ni bamwe banywa ibitabi abandi ngo nabafite dread skora ku biti nyamara njye siko mbibona uburasta ni ku mutima ahora mu basazi ibihe byose ntajya asima ukuboko gutanga iteka niko ahorana ubuzima busanzwe akora ibye ntiyigana bityo umwanzi w'amahoro nkanjye ntitujyana keretse harashaka ko mwirukana mu ishyamba ninjye mwami iyo ntonomye impongo zirahunga ndeba uko ngana uyu bugabo si ubutumbi mugozi dutahiriza ubu n'umwe rukumbisha inyenyeri murikira magana n'ibihumbi Charles Tafari the Pen King yeah ejoheza.com iryo shyamba wumva ntiwapfa kuryinjira ntabo muntu oya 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 nzapfa ndi rasta amahanga yose amenye idini yacu Rasta ni mu mutwe, rasta ni ibikorwa amateka usiga ku isi niyo azakuvuga ubwenge ni mu mutwe si hagati y'amaguru magambo make ibikorwa bikugira umugabo twe turara twandika ubutumwa bugatambuka abantu bagahinduka ibikorwa bakabikora nta mugabo wigize nta mugabo wakijijwe no gufata mu mifuka ibagirwa hashize ingungure bibiri imbere tuzakira tuzigira bizikora Ja bless my way sinzabaho nk'imbwa kuko umurasta n'intare nzabaho nk'umugabo kandi mbihamye imbere yanyu muzabibona mu ngendo zanjye muzabibona mu ngero zose muzasanga ndi umurasta life twatijwe nawe umenya igihe ishirira usanga duhangayikiye iby'ejo tutazi nyamara ugasanga bitugarutse n'ejo hazaza rasta akora neza uyu munsi amateka yakamuherekeza atabadutse the champ aho kuba nk'imbwa nzaba intare umunsi umwe nigendere aho kubaho nk'imbwa igihe kirekire umoka uzabeho nk'intare igihe gito Mieux vont vivre un jour comme un lion. Les jeunes grandissent et piqués pour shit avec un intérêt et faire la nave les répara. Patienter au parois, souvent la tête dure, les dents longues, les méclès. L'esprit peut des nuages, les prières s'est dissipé dès la première balle. Pas de hasard si les bandes touchent. Les fibres se couchent, les forts touchent. Tigard, je touche comme TV, que les gars louches. Mieux vont vivre comme un lion. C'est juste un cliché, une parcelle, un flash, une tranche. Et quand ma vie c'est un bordel, un clash, la bataille au bout de l'œuvre et sans verre donner mène à rien. Mieux vont vivre un jour comme un lion. Makedon, mieux vivre comme un lion. Mieux vivre comme un lion. I'll be rise forever and die as a lion. Cause lion's everything. Like iron, as on the times peace and love. In every nation of this world, until young on my life and do all my best on not being as a rock to be a grand regas for the future generation and not be a dog. No, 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 not be a dog forever and ever. kubaho nk'imbwa igihe kirekire umoka uzabeho nk'intare igihe gito wigendere aho kubaho nk'imbwa igihe kirekire ejoheza.com